Ni kama kawaida ndetse nuko bisanzwe. Natwe turatangiye. Uri kumva ikirimi wakabyara tugiye kurema muri filime yacu. Umva ikirimi. Twatewe ni muswabari ibintu byakorwa. Mu ishyamba baduteye. Urumva ikirimi. Uri kunyumvira ikirimi. Cya kirimi kiwabona ba Junior. Junior kuna kugezwa yavuga. Urumva ikirimi. Yewe gawe reka dutangire cyatuzanye. Ndabakunda ndetse na kama kawa. Alright. Hamwe na Video Robert nkuko bisanzwe there. Agafilme kiswe ngiki. Nibyo tugiye kureba muri aka kanya. Filime bayise Abasangwa Butaka. Igice cya mbere. Akenshi ibintu bikunda kugezwa wabisanga none muri mu mashyamba ya Amazon. Amazon ba abandi ushaka kugezwa basanga ba abandi uzareba abantu b'abanya Amazonia. Iyo mugiye mwa dutangire hakuno bageze tutangiranye n'abakira rugendo. Ngiye kugira ngo abakira rugendo dutangiranye nabo hakuno bari bagiye mu mashyamba. Rero twagenda kandi barakubwira ngo akenshi amashyamba y'ubu aravuga. Iyo atagenda aranyeganyega. Sasa hakuno barakwereka hari amahembe nyinshi zishobora kubajya. Hari abakoboyi barahanga. Ukana n'umurongo ngiye. Kandi senya bwugugu mwene Rugumbashi yivugira igiswahili cyo muri Kongo hano muri Zamburi. Dushimye ko tuba. Twumvishe girimo kutubwira ahubwo yo tuyobore. Tugende cyo kureba amashyamba. Sasa abasore bya bintu by'urubyiruko by'iki gihe kuturana n'ibikoresho bifite bya bagiye mu mashyamba, bagiye mu butembere. Nyaya basi. Ariko se aya mashyamba nta kintu mwumva buriya muri aya mashyamba. Agiye ishinzwe nkanjye senya bwugugu mwene wa fene mwuzukura 40 nyenda bajyana. Ni komanda ndabajyana. Niko kuri nakubwiye. Kandi ndababyiza ukuri ndabajyana. Mwakoze. Ntari murakoze. Zamwe ishamba watubwiye ngo twitwaze udukoni. Arya ngo amashyamba ngo tujye twitwaje inkoni buri gihe. Ese nitwo turagufasha kuba waturinda izo nyamaswa. None se izo nkoni? Umugabo urangaha. Meze. Ubanza ishyamba arizi. Kugira ababwiye ko bagomba kugenda bitwaje ikiboko, ikinyafu. Arya nyine bagera imbere ugasanga bakubitanye n'intuza. Nawe urabyumva. Kugira uko ibintu bikaza kwivanga vanga. Yereramo yakwishingikiriza kugira ngo akomeza kubaha ubusobanuro cyo kuba yakura ngo nta bakera rugendo bagerageza ko batembera gusa kurikira nakwe kari kwitangiye cyangwa se kuri alpha. Gusa aya mashyamba arimo abantu bagenda. Nakwe ngo amashyamba agira banyirayo. Amashyamba agira banyirayo. Mbakaruru. Yewe mbakaruru hakuno. Ngeya basi bayise Abasangwa Butaka. Kumbe hakuno abavuze ko ari ba nyiri mashyamba sinaba mbeshye. Harabaje kuyatembera n'amashyamba kandi ubwayo afite ba nyirayo. Aya basi reka turore. There. Yeah. Aya mashyamba ariko aya mashyamba aya mashyamba arimo imimbwiti, arimo bakadugara kandi amashyamba afite na banyirayo. Aba ngo baje gutembera. Bano na foto iki giti. Amwana reka maze marya agapica reka rya agaselfie. Ameze nka mugabo witwa Abudu waho ngaho. Za ngororero iyo ngiyo. Aya mashyamba ariko ubu aya mashyamba bafite barimo kugeza ko babahirikiza muri aya mashyamba. Ni abashinzwe nabo aya mashyamba kuba batembereza abakerarugendo mu mashyamba. Reka twerekeze tubaherekeze bajye gutembera babanze barebe amashyamba ukuntu ameze. Nyaya basi reka turore. Inako ubundi utararibwa ngo ntagamenya kugira gute kurinda. Byiza. Amuze murebe ibyiza bitatse ishyamba ry'igihugu cyacu muze. Mana we yesu we icyakubwira abakobwa se bafite imyiryo. Turagera hariya. Yaratugiye ni hakurya. Nyaya basi bagiye muki bagiye kurya ubuzima bagiye kurya isi. Ngo nango bazatembera bagiye kubwira abantu yuko batembereye mu mashyamba. Reka turore. Ibariye cyane. Aya basi. Benshi ndayizi. Ambi ikiganiro. Ni cy'abana bo muri primaire. Yarigeze kinishije. Ariko se koko tuvugishije ukuri. Zongolo wateka. Niwagira ambikira imihano. Uranyumvira? So watumye ya nyamaswa urumva incika. Urumva ikirimi? Ubundi se nashaka kuba navuga iki? Ako mwagiye mureka iyo miti yanyu bafite iki? Umva ikirimi barimo baravuga ikirimi shaho my friends. Wumva ikirimi? Uri kumva ikirimi? Mwibuke ibikwiriye tugomba kugeza uko twakora. Uri kumva ikirimi? Bumbishije ikirimi? Ni abasangwa ba hano, barabazi muri aya mashyamba. Ntazongere kunyemeraho, twese turagashoboye. Aya basi, hari abandi baje gutembera muri aya mashyamba bitwaje amatelefone, sinzi ngo n'utuntu dufata amajwi. Ariko aya mashyamba, aya basi, ngabo reka turore oho. Nta kibazo. Ubundi Umunyarwanda yawuciye neza, utaranigwa agize gute ngo ntabwo amenye ko ijuru riri hehe. Reka turore. Ariko bana, nanjye nzabikora. Bana bafite ururimi rwamo kugeza uko bavuga ngaha ni ikirimi. Aya basi, Robert there, ndabakunda ndetse na kama kawaida. Abasangwa butaka, igice cya mbere, partie ya mbere. Aya basi, sasa hakuno nk'ababaya bose baba bamenyera amashyamba yabo. Yakomeje gutambuka, hari akantu yabonye, hari akantu yabonye. Ni ibintu bimeze nk'ibikopo by'amazi. Iyi. Ari kwibaza ibintu byamucanze. Ariko se iki nimba ari igiki, nimba ari igiki? Amashashi harimo n'utundi tuntu dutandukanye. Ah. Ah. Ni ba nyiri mashyamba, kuko no kubona gusa ikintu cy'igicupa birimo biramucanga, ni ikibazo. Aba bakomeje, ubayoboye ninde? Ni Veni, umwuzukuru wa 40. Ariko iyo Kagambage. Ni- Ah, nimusonge mbere twende gutaburiya swingi dutaburiye. Biba nabi. Ah, nimugende. Bamwe babwiye ngo batware ibiti barabyanga, kandi nyamwanga kumva ngo yanze kwambara isogisi. Ikibazo iyo Kurikira agafilime. Aya basi, bazanye amahembe, dore amashami. Icyatwaye mu nda cyazanye rivansi. Oho. Alo, ako aya mashyamba. Ibi biribwa. Ariko ujya ku mashyamba ba kominari baguherekeza bafite n'imbunda, biba bivuze ko nabo ubwabo ayo baba bayubaha. Barakomeza, barakomeza. Mwana, ibintu biki utuzaniye ba? Ah, ni boro mbonye hakurya iriya, ntabwo ari ibintu biryana. Namwe nimurebe do, ni ibintu biri aho, ntabwo biryana. Barimo kuvuga ikindi kirimi, nimba ari ikirimi cyo muri Karahari. Eba, ibi bintu byanyobeye byari byo, nimba ari ibiki simbizi. Mwene sagatwa, sinakubeshya kabisa, ibi bintu simbizi. Muhaguruke mujye gushakisha, basanga aha ngaha harimo n'utundi tuntu mwana. Oh, cyangwa se n'abantu baduteye. Buri kintu gishyashya mu mashyamba yawe urakimenya. Nibajye kureba barebe ibintu biri aha ngaha, wasanga harimo n'ibindi bintu bishyashya biri muri aya mashyamba. Nyamara muri aya mashyamba, ikintu cya mbere twabashe kugeza uko twamenya ni uko harimo abandi bantu baje ngo gutembera, baje mu butembere. Kandi amashyamba y'ubu, my friends, urebe ndebe n'uhumbye uhombe. Ndabakunda ndetse na ni kama kawaida, kandi ishyamba turacyari rimwe. Aya basi, ngabo ohoho. Barasonga mbere nsaba barabanza nawe nyereka ako ushoboye. Tubaye twatewe, urumva twatewe, twari ukuntu twishobora. Cece udafite amenyo mu ati vuga ngo twatewe, baravuga ngo twatewe, batewe, nta rurimi ruba rurimo. Ni muswa bari, muswa bari. Bino byakomeye, birashoboka yuko wasanga hano hantu byanze bikunze harimo abantu baje kuba batureba tu kabisa. Gusa muri aya mashyamba, abantu b'amashyamba nk'aba ngaba ntibajya babura igikurambere cyabo, ntibajya babura igikurambere, ntibajya babura igikurambere. Nyaya basi, ababaya bakoze hakuno. Nimumbwire sha, muve hano, muve hano. Bafite igipfumu cyabo, igikonikoni cyabo. Gusa aya mashyamba nakubwiye ngo harimo ibindi bintu bitandukanye. Harimo n'imimbweti ngayo. Nyaye basi. Wewe nani kama nayo? Wewe kama na. Wewe kama nayo. Nimutuze nta Ni wano mubonje mo kugenda simwaje gushyura amasamba. Nimutuze nta ribi. Aya basi. Aba ngo baje gutembera. Ngo baje gutembera. Batangira kurya sirifi. Oho. Telefone ndizarikora. Ye mugabo. Aha tubabarire kuko tugatambuka. Bahamagara ndetse tugatambuka kweli. Kumbe hakuno rucirimo kugezwa yatambuka hano rakani yabonye iyi ni imari ni eboro iwabo hangaha bari imari. Eka nkujyanisha. Tubabarire koko iri. Batangiye gusaba imbabazi. Tarizi ukatubabarira koko nk'abakerarugendo ariko hano baba bafitemo n'urwenya. Bose nge ntinyimbwa nge ntinya wiko wamubwiye ahantu. Akotse nkawe vene umwuzukuru 40 mwatuvugani. Ariko we tuzana. Ko se ufite ikihe kibazo wa mugabo? Zishaka kutuca. Ngo baje gutembera mu mashyamba. Zishaka kutuca. Ngo baje gutembera amashyamba. Wamubwira mugenzi atangira gufotora. Wamubwira iri shyamba ni ribi cyane mushaka mwasubira aho muvuye. Yewe mwasubiye aho muvuye kuko mwakabyara mwe ko ahantu murimo muragenda ni hagari. Imbere ishyamba haragaye. Nukuri nyamabara ntabwo nzagaruka. Kandi abantu nk'aba ngaba mu by'ukuri ari igihe bagutesha umutwe ariko uyu munsi abana. Areka tugende bana. Ngo atinye imbwa bana. Aya basi. Baracyafite urwenya. Oho. Nyamara twe ikintu twabonye muri aya mashyamba. Harimo abantu bafite ikirimi baravuga ururimi. Kandi ikirimi bavuga ari cya kirimi cyo kwa Master P. Baravuga ururimi. Nta kibazo hano. Muhumure bana. Ntari Ya. Ya basi. Se wa mugabo sibyo. Ngewe buriya yo nabusaba imbabazi. Iyo namusaba imbabazi zirambwa ziratujya. Urabona ibi bivuga bingana kuri. Kandi uyu mugabo sinzi ikintu apfana. Yewe. Si wa mugabo ibindi gusa. Wewe urabibona. Ubundi buri kwikanga gute? Ntushobora umuntu w'umugabo nkawe koko ufite intuzi ikiroso. Nose imbwa zayizije. Sibyo babazi kanuze sibyo kanuze. Umugabo ati ariko se ibaze umuntu utinya imbwa. Nyamara ntago azi ibiri imbere ngo bimeze gute. Uzitinya uri kuzi. Aya basi. Atinya imbwa. Abakobwa ngabo ni amahembe ngo ni amashami mu Kinyarwanda cyiza. Nta kintu wumva. Nta kintu wumva buriya. Barakomeza. Kandi nyamara twabonye ikintu kiri muri aya mashyamba. Nyamara imbwa z'ishyamba ni imbwa y'ishyamba ari imbwa nanjye igikanganye n'indi imbwa n'ishyamba. Urumva ikibazo cy'umugabo hano. Ntabwo ndongera baza nga baje gutembera amashyamba kandi niwe kameramani bafite. Oho. Aya basi. Ikibazo. Wewe gabanya ubwoba bana reka tugende. Sinababwiye. Sinababwiye. Nyamara areba bagenzi bacu babuze. Abo twari turi kumwe dore nta bahari sinabibabwiye. Mwasanga amashyamba atangiye kubarya. Ko niwe wavuze ko aracunga umutekano wacu. None se Nyabugogo gusa wavuze ko ari buze kuducungira umutekano ariho ubundi. Nanjye ntango mbizi. Kumbe dore abandi bibese. Wacyana bigeze bakubwira yuko usa nka nyogokuru. Wacyana buriya bigeze bakubwira yuko iri nyogosenge wawe mwenda gusa. Yawe. Twaje kwibeta hakuno ku ruhande abanza kubwira ukuntu iyo bisize gikotori eba nta buto bwakujyaho. Aya basi. Aba bari ku ruhande no kwibaza ahantu bagenzi babo baherereye kumba abandi bibere ku rundi ruhande. Bari kurya za selfie, bari kwiryagagura. Sinakubwira. Rero ko mukanya bitarakora ngende kubabwira ngo ibishyamba twisubirireyo. Sasa nditagesi nawe ari kujya gushaka network. Ku rundi ruhande hakuno uyu we abonye abandi ari ku mapenzi yabo kanange ngiye kurya selfie. Gafoto wafashe wowe kandi selfie zikigeze rizarikora. Oho. Kurikira. Bwira aho baje. Aya bose abandi bari he? Uyu ari gushaka network zabuze. Tubwira. Network zabuze. Banjye bakaba ishyamba barimo network. Yo shuri. Ibintu byanze. Do. Senyabugugu nguwo ditogesi yagiye gushaka network byanze. Umugabo afite ikihe kibazo? Kurikira agafilimi. Ejo umutekano. Aya basi. Iri ni ishyamba. Aba bantu ni njyewe ushinzwe umutekano muri iyi shyamba. Ngiye kubashakisha bite nguhereza abantu bawe. Reka nze mbashaka ubundi bazane. Dore abo barimo kuvuga, dore bibiri hakuno. Babahize. Bari kurya selfie. Sheri reka nzakujyana kujya kureba Cristiano, sibyo? Kubera ko usigaye usa na Beyonce. Jeje umutekano. Uri mukobwa iyo muri kumwe umubwira amagambo meza, niwe wa mbere. Urasa na byinshi mukobwa wanjye. Turi ikipe. Ngabo kurikira. Ibyo byo kuvuga se umutekano n'uwanjye njyenyine se ntitwajya turi ikipe. Ubwo se ndasubira mu rugo ndi jyenyine. Nuko. Dore abana bibereye. Sheri mana yanjye icyakubwira iki se? Mana yanjye mbega utangiye no gukonja sheri. Utangiye gukonja sheri, oya sheri. Nagupfumbata humura ishyamba turimo nyamara ntago tuzi ngo ibirimo ngo ni ibiki. Aya basi. Aha. Ngo mana yanjye icyakubwira. Iki se icyakubwira. Reka twifotore sheri, reka turye ka selfie. Ishyamba. Tuzabwira abantu ko twatembereye amashyamba yo muri Karahari. Tuzabwira abantu ko twatembereye amashyamba yo muri Karahari. Ya. Kurikira. Ngaho. Ka selfie. Turabanza turakarya. We tujya gutembera. Njya gushaka abagenzi bacu. Kamanze mbahige. Kandi kamana. Uravuga aho bagiye. Uraza kubatubwira. Ukagira ngo niba bacitse bari kumwe hariya. Kubera mugenzi wabo batinya imbwa ditogise. None nawe nimba nibeshye bamusize nyuma tu. Do network zabuze. Oho. Allo. Kombe dore hakuno. Iri shyamba sha ewa. Iri shyamba rega nyenzarira umva. Sha rwose nzabwira basenyabugugu gukora hano natembereye. Twagize ngayo. Yebawe. Baguhakana. Yebawe. Nyabarongo se basi byibuze ujye wiguye kwitembera. Sheri nzakujya umvishana azamujyana. Umvishana azamujyana muri Nyabarongo ngo agende ajye kwitembereraho. Ikigabo kiraha. Abari nka babana bwa ati sheri urashaka ko kujyana kuri piscine reka ati ntabwo ibase ya bibiri ukayicaramo ukarya ubuzima. Ukarya isi. Ya basi. Reka turore. Baracyegera imbere. Baracyegera imbere. Ni parampora. Musa ditogisi we. Ditogisi. Mwabagabo. Mwene budu. Ishyamba, ngira ishyamba. Ariko iri shyamba. Iri shyamba nyamara iri shyamba. Ishyamba ryabaye ishyamba. Mba nukwijya naritinya. Nyamara. Ishyamba ryabaye ishyamba. Oho. Numvise igiti kijyana. Numve. Ariko ubwoba bwawe n'ubundi turabumenyereye. Nyamara iri shyamba rifite ba nyiraryo. Banze kubyumva. Abana mwishe. Nje nabiguze. Sinababwe ko babariye. Bo. Igikapu. Babishe. Kaga kapu gatoyi. Nibatangiye kubarya. Kuba babishe. Nyamara bashaka kuba babariye. Oho. Aya nandi makuru. Aya na kandi uwo bayoboye ni Veni umwuzukuru wa 40. Se higiro. Se nyundo janda maseli nguwi imbere kamanayo. Nyamara barimo gushakisha dore hano baherereye. Yakoje kabe kigaragara. Byatari. Natangiye gushisha. Twa ishyamba rikonja mana yanjye cyakubwira yefu be. Henga ishyamba. Pore tu. Mfashije iki? Ako kanya. Kiki kagufashe kagufashe. Ya. Ako kanya. Be. Nta kintu wumva buriya. Sinaguha ikipe nanjye nambaye agapira gusa. Nta kintu wumvishije. Kandi bari muri bebe sushu bebe mutima. Twahuriye nawe uri mwiza ariko urasa nka nyogokuru wawe. Nta nibika. Mana yanjye nawe ariko mana imbega umutoma urwaye mbagwe. Uratangaza. Umutoma wawe urwaye mbagwe. Byose. Ashari nzakugabira. No kwa rubangara hose nzahaguha. Iyo kumwe n'umukobwa nta kintu kimwe utamugabira. Na yafe witi papa yasize nzayiguha. Nageze mu ishyamba. Batembereye amashyamba. Nyamara aya mashyamba ikintu twabonye ni kimwe, aya mashyamba aragenda. Aya mashyamba aravuga. Aya mashyamba arabona. Kandi mashyamba afite ba nyirayo. Nashaze gufata da. Baza ngo aya basi reka turore. Ni parampara bucece. Iracyari abasangwa butaka nkuko bisanzwe. Muri kumwe na Vigero Robert ndabakunda ndetse na Nikama Kawa. Iyi ni episode ya mbere. Turimo turareba. Erega iri shyamba rigeze mu gihe kinini. Okay, thank you. Iri shyamba rigana rigenze igihe kinini sheri. Aya ni ayandi makuru. Bigaragare ko banyuze hano. Nyamara nahabaci. Cyo kubashaka. Reka tubahige. Ntabwo batuje ariko mwana tugasonga mbere. Tuzogabanye. Imizozo turakomeza. Dore hakuno sasa hari wakuyemo asigarana wa mwenda witwa ngo nkurikira nkwasi, nkurikira nkwasi cyangwa se wamenera bufu. Kumba ahantu arimo aragenda agana hano hari abapushayi bahari babasanga butaka barahangaha bafite ikibazo cy'uko amashyamba yabo ashobora kuba ari abamadiyoni baba bayinjiriye, bafite ikibazo. Kome bageze ahangaha babona aturuka hera uyu mwana ko ari mwiza ra, terura tumujyane, terura umushenje tumujyane, terura umushenje. Kandi murimo kuvuga ikirimana ntabwo abasha kucyumva. Terura umushenje tumujyane. Ubonye ibintu bikoreye, dore uri inyuma ibintu yikoreye. Terura umushenje tumujyane. Uwa mbere baramujyanye, uwa mbere baramujyanye. Abanetu bakaba barazibonye. Sheri utangiye kunca inyuma kandi turi mu ishyamba. Sheri baramuhamagaye, ubu nangiye kwitaba iki telefone, mugeremo kujya kwitaba telefone uyobe bamupfutse umunwa ntamubonye. Ntabwo abonye mugenzi we ko bamutambikanye, mugenzi we baramujyanye. Amashyamba araha, amashyamba nakubwiye my friend araha. Abagabo bayakandagiye baragenda, Gitogesi ari inyuma. Gitogesi ifite ikibazo cy'ubwoba. Hari abantu mbonye batura mugenzi wacu baciye se, kandi sinzi ahantu baciye. Hari abantu babonye batwaye mugenzi wabo kandi bambaye imyenda yindi itandukanye n'abangaba bambaye. Bageze aha, bageze ubugabo, ubugabo buritakuma, bageze ubugabo buritakuma. Abagabo nabaka gace, abagabo nabo tuduce mwe basi ngabo. Ikibazo birimo bavuga biratandukanye, nibavuga igishinwa niba ari ikinyakoreya. Umwe baramwashije, uwa mbere baramwashije, uwa mbere abacitse ko bacitse amata yeye, undi baramufata. Bwanarangiye neza, apfuye apfuye. Gushaka uriya ugiye. Ayiwe, mwese aba bana bo shahaguruka, shahaguruka, haguruka sha. Mukobwa kumuhagurutsa hakuno wapi? Kumbe hakuno hari uwacitse. Twatewe, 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 twinjira mu ishyamba, twatewe rwose. Ni muswabare, ni muswabare. Turashaka izindi mbaraga do zihagije. Nyagasani dutabare. Uyu ni Nyagasani wabo. Bafite umubaya hakuno yatangiye guhamagara abakurambere b'iwabo, yaje kwaka izindi mbaraga Nyagasani. Oho, ariko wumvishije ikirimi, wumvishije ikirimi, uretse wumva ikirimi, ikirimi, uretse wumva ikirimi, wumva ikirimi, wumva ikirimi, wumva ikirimi. Ni muswabari, ni muswabari. Dukeneye izindi mbaraga rwose zihagije. Nyagasani baduteye. Urumva ikirimi? Yewega, yewega. Wumvishije ikirimi kiri hano. Indimi ziragura mwuka byaramwe, kandi bafite kubikurambere by'iwabo. Abashenje badutesha, baraduteye nta n'isoni bafite. Nanjye nkakubwira nti ntuzacikwe n'igice cya kabiri cya abasangwa butaka, kandi nkababwira nti ndabakunda ndetse na kama kawaida. Gucikwa ni igihombo. Ni Video Robert nkuko bisanzwe, ndabakunda ndetse na kama kawa. Iracyari abasangwa ki? Ntabwo ngo filimira we ntugomba gusa gucikwa. Igice cya kabiri ni buri munsi tuyibagezaho inononsoye isobanuye mu Kinyarwanda hamwe na Video Robert ndetse na kama kawa. Inyi abasangwa butaka.